tugatera tumeze nk'amadubu afande we ibyo byarabaye icyabaye ni ukutaruhari. Mwongeye kwirirwa mwese muteze amatwi radiyo na televiziyo Tuzarutsinda TV ndetse n'Indodo TVN, turabasuhuje tubaha n'ikaze mu makuru twabateguriye mu ijoro ry'uyu munsi ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2026, ubwo tuza gukubitira mu misozi miremire y'umurenge tuvuge ko byifashe ku munsi wa none. Haje kwirirwa intambara zitoroshe ubwo koalisiyo ya leta ya Kinshasa n'abafatanyabikorwa babo bongeye kandi kugaba ibitero bikurikira ibitero byagabwe ku munsi w'ejo twari babwiye, ubwo koalisiyo ya leta ya Kinshasa bagabye mu mihana ituwe n'abaturage, MLDP twirwanaho bakaza kubasubiza inyuma bambutsa hakurya ya Bwiko. Ku munsi wa nibwo bongeye kandi kuhadivasinga baza guhungabanya umutekano, gusa amakuru atugezaho ni uko umwanzi yaje gusubira inyuma kuri uyu munsi wa none. Yari yateye amarembo agera kuri 5: Gakenke, Mikenke, Karongi, Bidego na Karingi. Ayo marembo yose yari yatewe n'umwanzi wa koalisiyo ya leta ya Kinshasa, gusa yaje gusubizwa inyuma. Aya ni amakuru yizewe turaranye muri iri joro, kandi aya makuru aturuka mu misozi miremire y'umurenge yizewe nuko umwanzi yaje gutakaza cyane muri axe Gakenke. Umwanzi yaje kuhata amahiti zigera kuri 13, axe Karingi baje kuhata komanda batayo n'abandi baviongozi babiri. Murumva yuko koalisiyo ya leta ya Kinshasa bakomeje kugenda batakaza bikomeye mu rugamba rukomeje kugenda ruhanganisha n'ihoro MLDP igwana ku ruhande rw'abaturage. Uko niko byifashe, nuko ubutegetsi bw'i Kinshasa bukurikiye cyane Minembwe ngo bashakishe gufata Minembwe hamwe n'ubutegetsi bwa Gitega. Mwage mubona amadelegasiyo menshi y'abayakutumba ba Ngoma Nzito ba Kongoro bagaragaza Ibogobogo. Iriya ni operasiyo baza bashaka n'ubundi gukomeza gutegura kugira ngo bakomeze begere abamayimayi babashiremo ideoloji yo kuvuga yuko bakwiriye kudukura imurenge. Mwumvishe Kongoro nyine abyivugira avuga yuko ngo bazarasa twirwanaho bakayirangiza. Rero bijya byose bari bamazemo iminsi barimo iriya delegasiyo yabo, kuri uyu munsi hano nibyo bashakisha gushira mu bikorwa bagambiriye gufata Minembwe. Gusa cyo tumaze iminsi tubabwira nuko Minembwe bazahora bayirangisha amaso bayifuza, ariko ntabwo bazayifata. Ni ukuvuga ngo koalisiyo ya leta ya Kinshasa bafite ubwinshi kuko bafite imitwe y'inyeshamba nyinshi yishize hamwe n'ubutegetsi n'amareta menshi, mu by'ukuri akomeje kugenda agwanya abaturage, atifuza yuko imurenge habaho, atifuza yuko abanyamurenge batura imurenge. Ariko kandi turashimira MLDP, abana b'imurenge bakomeje kugenda bagwanira ababyeyi babo mu gihe ababyeyi babo bagambiriye kwicwa. Ni ukuvuga ngo ubutegetsi bwa Gitega bugambiriye kwica bari abaturage bose, bugambiriye kubarimbura. Ariko kandi hari icyakomeje kugenda cyitanga uyu mugambi wacuzwe uri gushakisha gushirwa mu bikorwa. Ico nta kindi ni MLDP yemeye gufatikanya n'ababyeyi babo kugira ngo ikomeze ikumire ibitero bigambiriye kwica abaturage. Za drone zarakoze iminsi nyinshi ariko ntibacika intege, bakomeza kugenda bagwanira abaturage. Kuri ubu ngubu babonye ko za drone zakomeza kwangiza zigaharibisha ariko ntaco zizafata, bamashije gukomeza kugaba ibitero. Ni ukuvuga ngo ibitero byatangije ku munsi w'ejo n'umunsi birakomeza, ariko kandi ntibiretse ko baragaragaza ngo bari ko bafata Minembwe, ariko kandi Minembwe ntibazayifata. Ni ukuvuga yuko bigamba ubwinshi bwabo, bigamba ibikoresho byinshi bafite, ariko kandi MLDP impamvu ikomeza kugenda itsinda uyu mwanzi ungana gutya ni ukubera yuko bafite ico bagwanira. Niyo mpamvu bakomeza kugenda batsinda iyi koalisiyo ya leta ya Kinshasa. Ni ukuvuga ngo n'ubundi bazakomeza batsinde kubera yuko bafite intego y'ico bagwanira, bazi ico bagwanira. Ntibazemera yuko ababyeyi babo barangira mu gihe bafite intwaro bahagurukanye kugira ngo bakomeze bagwanire ababyeyi babo. Ni ukuvuga yuko umwanzi w'uyu munsi mu by'ukuri yaje agambiriye kwigarurira Minembwe, yaje agambiriye gukura Minembwe abaturage, kuko bari bafite imbaraga nyinshi. Bari bateganya ko bakwiriye kwirukana abanyamurenge bose bakakura mu Minembwe, ariko kandi mu by'ukuri ku ruhande rwa Aduyi baje gutakaza bikomeye. Aho ni amakuru yizewe nuko za Gakenke haje kugaragara amahiti 13, hari komanda batayo baje kugwa za Karingi no mu bindi bice byinshi bitandukanye, kandi umwanzi bamusubiza inyuma. Ni ukuvuga ngo iyo operasiyo yakozwe kuri uyu munsi wa none ni operasiyo nziza. No ku munsi w'ejo barapfuye bagera hafi bakabaka muri 20 barenga, aho ni mu bice bya Karingi. Umwanzi yarakubiswe ategwa ambusha arakubitwa, kandi akomeje gukubitwa, azanakubitwa nk'uko aza guhungabanya umutekano, aza kubuza uburyo. Ni ukuvuga ngo mu gihe umwanzi aza atari kuvuga ngo, ni ukuvuga ngo kujya impamvu abantu bahagurukana imbunde bayihagurukana mu bintu bibiri. Hari impamvu ituma abantu bahagurukana imbunde bakavuga ati dufashe imbunde kugira ngo turwanire iki n'iki n'iki. Rero mu gihe nta kintu bafite baba bagwanira hariya,
cyangwa se nta terambere bagambiriye kuzana hariya, niyo mpamvu bazahora batsindwa. MRDP icyo irwanira, kiragwanira kubaho kwabo, kiragwana kugira ngo Umurenge ntihakarangire hazakomeze habeho, kiragwanira abaturage banzwe n'ubundi n'ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa. Abo ngabo urumva ko bafite impamvu ico bagwanira, ko baragwanira kubaho, ko baragwanira uburenganzira bwabo, ko baragwana n'abari abaturage leta ya Kinshasa yasinye kugira ngo bazarangireho. Rero iyo mpamvu niyo ituma badahunga, niyo ituma bakomeza gutsinda ubu bwinshi bwakoresha leta ya Kinshasa. Rero leta ya Kinshasa impamvu ikomeza kugenda itsindwa, ifite drone, ifite ibifaru, ifite imbunda ziremereye, ifite ibitero byo mu kirere, ni ukubera yuko nta mpamvu n'imwe bafite yo barwana n'urugamba, usibye gusa yuko ari urugamba rwo kwangiza, rwo kuvuga ko badakeneye Abanyamulenge, bakwiriye kuva i Murenge, bakwiriye kuja i Rwanda. Rero murumva yuko ibo ko baragwana urugamba rwo kwangiza, ko baragwana urugamba rudafite rengo, rudafite intego, niyo mpamvu bazahora batsindwa. Murebye nk'ibitero bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa bugenda bugaba, babigaba ku bikorwa remezo by'abaturage, bica inka, barasa abaturage. Rero biriya byose ni muri bimwe bigize jenoside yo kwangiza no kwica no kurimbura. Murumva yuko nta mpamvu yahitamo barwana n'urwo rugamba, urugamba rwabo intego yabo niyo kwangiza no kwica abaturage b'inzirakarengane, niyo mpamvu koresha leta ya Kinshasa igomba kugenda itsindwa. Rero ngaho nguko mwari kumwe n'umunyamakuru ugenda ubagezaho amakuru 5/5, byizewe nuko umwanzi yatakaje abiwe benshi, kandi nuko umwanzi yasubijwe inyuma mu axe yose atandukanye, ko ari 5 bari bagabyemo ibitero. Turashimira MRDP ikomeje kugenda irwanira abaturage, kandi izakomeza ibagwanire, kandi runo rugamba tuzarutsinda, kandi tuzarutsindana ishema, kuko niwo murage fandi yadusigiye. Rero mukomeze mugire ibihe byiza.